Twongere tubifurize ibihe byiza mwese bakunzi b'Umuhuza TV by'umwihariko ab'ikiganiro ubuzima buzira indwara. Ni ikiganiro mugezweho ku bufatanye na Hôpital La Croix du Sud kwa Nyirinkwaya. Uyu munsi nanone turi kumwe na Dr. Nyirinkwaya Jean Chrysostome, aho agiye kudusobanurira ibirebana n'ibibyimba bifata umura w'umubyeyi ari byo bita myome. Nimucikwe kuko ni ibibazo tukunze guhura nabyo abaganga b'abajenekologi, kandi usanga abantu benshi babyibazaho byinshi. Ntabwo aza gushyiramo ibintu byinshi bya siyansi, aza kugerageza kubigusobanurira mu buryo bwumvikana n'abantu bose. Rero imyoma ni ibibyimba bifata umura w'umubyeyi, ntabwo ari sipesifike, ni ibifata umura w'umubyeyi. Kuko myome nk'uko mubyumva irimo na myometre. Myometre ni muscle, inyama ikoze umura w'umubyeyi. Nibyo, ntabwo wavuga ngo biterwa n'iki birizana. Abategarugori, abari, ntabwo ari bose bayirwara. Hari bamwe bayirwara, hakaba n'abandi benshi batayirwara. Ni nk'uko ndabigereranya n'uko nkuze, kuko icyo ni ikibazo ababyeyi bakunze kumbaza kenshi, njyewe nk'abasobanura gutya. Reka tubigereranye n'uko abadamu bapfumuza amatwi. Ku babyeyi cyangwa abadamu cumi bapfumuje amatwi, ushobora gusanga ari umwe gusa amatwi yabyimbye. Urabona ko ari umubiri w'umuntu, kamere k'umubiri w'umuntu utuma abyimba, ari uko ahuye n'uko bamuteye agashinge kugira ngo bashyireho ya maherena. Rero muri matrice y'abadamu ntabwo ari bose babigira. Nta kuvuga ngo ni impamvu k'ingenzi bako biva n'uko buriya imihango igenda ikurikirana. Ntabwo umuntu utaragera muri fase yo kugenda abona imihango ntabibyimbagira kuri miyoma. Atanga kwigira, yatanga kugira imisemburo yatuma imihango igenda iza ikurikirana. Ni impedumiyani bakiti y'iyo sisitemu y'amahomoni agenda atuma umura ugenda uhinduka, ukazagira umuntu akagira imihango akazongera kumara iminsi 28 akabona iyindi mihango. Muri ibyo byose haza ikibazo gituma haza ibibyimba kuri babyeyi bamwe, ku bari bamwe. Nibyo, urabona umura w'umubyeyi niho hakira imbuto izakura ikazaba umwana. Nk'uko mubibona bishobora gutuma nk'ubu hari ikibyimba kigiye kigafata aho za trompe imiyoboro y'intanga yinjirira, aho hari nk'ikibyimba kihafashe, aho gishobora gutuma iyo umuyoboro w'intanga uzima. Ibyo bikaba ari impamvu imwe. Nk'uko bishobora kuba biri ku mubiri aho intanga ifata imizi kugira ngo umwana abashe kubaho, kuko buriya igihe ryageze mu mura ifatishije imizi kugira ngo ikure amaraso y'umubyeyi kugira ngo izabashe kugenda. Ariko niba ifashe imizi ahantu hari icyo kibyimba, ntabwo izabona amaraso ahagije. Ishobora gufata igihe gito ariko ikazavamo nk'uko ntacyo byatwara. Hari n'igihe rero ishobora kuba n'ahantu hatameze neza, igihe iyo umwana azashaka gusohoka igihe cyo kurya kigeze, umwana agasanga kiramwitambitse imbere kiramubuza kumanuka. Icyo gihe bikazaba ngombwa ko umuntu amubaga. Ashobora gutwita bikagenda neza, akazabyara neza nta kibazo. Byose biva aho ibyo bibyimba biri. Nza kwereka
umubare w'ibyimba biza gute biri gute bikura gute njyewe nagira amashake nashushanya gatoya aha umukondo w'umura sibyo rero hari ibyimba by'amoko atatu hari zimwe zifata hano hanze mu gifaransa bita sucereuse hari endometriale zirimo aha endometriale hakaba n'izindi zita sumukeuse izi zose zifite ingaruka zazo ariko ku bintu bijyanye n'ibibazo bene iyi nta urebye neza nta kibazo kiriho kuko ishatsi yanakura ikazagera hano ugasanga nta ngaruka umubyeyi yumva usibye ko ashobora kumva hari ikibyimba kiri hano kigenda gikura ariko ndetse niba kiri hano aho imiyoboro y'intanga izira ni uko bashobora gusanga icyo gihe hano ashobora kugira ibibazo byo gusamira kuri uru hano ariko bitari hano yasamira kuri uru ruhande iyi nayo uko imeze igihe kiri ishobora kugenda ikura ariko ugasanga igihe kirekire nta n'umubyeyi yamenya ibyo aje bajya yitanga yimenyekana vuba kandi nta byerekeye gusama ni kiba nk'iyi kuko uko igenda ikura niko ishobora kugenda yegera imiyoboro y'intanga ariko mu bisanzwe ntabwo ikunze gutera kuko icyo gihe kuyikora niko n'umura uba ugenda witwikira si byo ntabwo bishobora gutuma umuntu apfa cyane ntabwo bishobora kumubabaza bishobora gutuma ababaza ariko imwe navuga muri n'iyi isumikasi niyo imenyekana vuba kuko ibimenyetso bya mbere ni uko umubyeyi akunze kuva ashobora kuva igihe ageze imihango akava cyane kurusha uko yari asanzwe ayibona ni naho bene isi zimenyekana vuba kare iyo bimenyekana vuba ariko ikindi cyangwa nk'igihe batari no mu mihango bishobora gutuma ava amaraso ikindi urabona nk'uko nababwiye igi riraza rikamanuka rishobora gushinga imizi hano ikazakura si byo ishobora gushinga kugwa hano igashinga imizi igakura hano ariko nigwa hano ntabwo ifata niho ushobora gusanga abadamu bamwe na bamwe bagenda bagenda zigenda zikurikirana zivamo ubu ni cyo gituma abantu bagomba kugisha gupimisha kunyura muri za ekogarafi zibona neza nibyo nibyo nashaka kubereka kuri ibyo bibyimba ingaruka buriya ikintu cyaba cyiza no kumenya ni iyihe n'ibimenyetso byatuma umubyeyi amenya ko afite ikibyimba ikimenyetso gikunze kwigaragaza gituma abantu babitekereza ni ukuva nk'uko nabivuze kare ni uko umubyeyi wabisanze ava iminsi itatu ine ariko ugasanga ku munsi ashobora gukoresha za patsi za kotegisi mumbare kuvuga izina kuko hari ubwoko amazina menshi ariko njyewe niyo menyereye ashobora gufata nk'ebyiri eshatu ku munsi kandi akazava iminsi itatu ugasanga atangiye kugomba kwambara esheshatu buhoro buhoro akagenda yambara nyinshi ku munsi kandi aho kugira ngo bimare iminsi itatu ine bikaba byamara icyumweru n'igice bikaza ibyo kuva igihe kirekire ibimenyetso bya mbere bikunze gutuma abantu bisuzumisha umuganga akazamenya ko ayifite ariko ibindi bimenyetso ni uko ashobora kumva afite ikintu kiremereye akumva ikibyimba kiremereye
Dr. Nyirinkwaya kandi aragaruka kubavuga ko abafata imiti iboneza urubyaro ishobora kuba intandaro zo kuzana ibyo bibyimba. Hari abantu benshi banga ibyo miti kandi bagashaka kwiyangisha abandi. Niba banga ikintu bazakivuga nabi, ariko ntabwo nk'uko wabyumvise ntabwo bihuriye. Ariko icyo nashaka kuvuga, hari n'imiti ushobora gufata yanagufasha kutarikumwe ngo ntibikure. Kuko niba ufashe imiti, hari imiti witeza nk'inshinge, hari bya bindi ushyira mu kuboko, hari ishobora gutuma utajya mu mihango. Niba utagiye mu mihango, ni ukuvuga ko ya misemburo wayihagaritse. Uwo muntu ntabwo bizabyimba. Ibyimba bizaguma ko bimeze, ntabwo bizagenda bikura bikura. Urabona ko kuri bamwe bishobora kubafasha. Habanje kamwe kari hano, si byo? Nyuma y'amezi umwaka kari ukwiye kigenda ariko karinda gakura, si byo? Ariko ntabwo bibuza ko hanavukana kandi. Aka kavutse kangana gutya, ibyo ingana gutya aka kaba kangana gutya. Ni nk'uko hashobora kuba havutse kandi hano. Iyi izakura ikure naka gakure naka akavuka kandi. Igihe uko iminsi amezi imyaka niko byose bigenda bikura, niko bigenda bikura, niko bigenda bikura, ni nk'uko hagenda hanavuka na kandi. Hari abantu bashobora gusanga igihe waboneye umuganga ugasanga muganga yavuze ngo ufite ibyimba byinshi. Kugira ngo wambazaga rero ngo hari imiti ivura, hari imiti nk'inshinge nge navuga nk'ebyiri, hari Codex Depot 3.75 n'inshinge utera rimwe mu kwezi, bikaba yatuma kagabanuka muri size, kagabanuka zose zikagenda zigabanuka. Icyo gihe ushobora kuzitera amezi abiri, atatu, ane, uko bigenda bigabanuka. Hari iyo Reprodex, hari iyindi nayo tugira yitwa Zoladex. Kuko singiri ya sinyari ishari abaprezanta bajya bazicuruza, nazo zifite ako iyo aspe yo gutuma bigenda bigabanuka. Ariko ntabwo biba bikize, biba biragabanya ariko bikaba bisinziriye. Ariko nyuma y'igihe bishobora kongera bikongera bigakura. Ntabwo uba ugize treatment ivuye, ariko icyo gihe niba byari bitangiye kujya bikubabaza, ntabwo byari bikubabaza, niba byari bitangiye kujya bituma uva amaraso bishobora kugabanuka. Umuti rero mwiza ni ukwibaga. Ushobora kwibaga ukavanamo aka, ariko ukavanaho iyi, ariko shakurika kandi utashoboye kubona, kuko aka kantu ntabwo dufite nk'izi myinshi. Ni byiza kubaga unyuze kugira ngo, kuko nta urabyumva uzumva n'intoki ntabwo kari hano, ntabwo kaseruka inyuma. Ariko urutoki kuko kandi hano kubumba hari akantu kakabwira ukamenya ko hano ugomba kuyikuramo. Ariko niba uyikuye hano niki kikwemeza ko aka kari hano wakumvise kandi kwakabonye. Ibyo uvanyemo iyi niki kikwemeza ko aka wakavanyemo. Nawe ushobora kuvanaho iyi, ushobora kuvanaho iyi, ushobora kuvanaho iyi, ushobora kuvanaho iyi,
ariko yiduye bize gucushana ukabona akabara ariko akandi kakivuka ushobora kukabona nicyo gituma uvuga ngo ushobora kwivura burundu ye ushobora kuvura ibyo bashoboye kubona ariko hari ntabwo ikintu kikwemeza ko ntacyo utabonye kandi ntabwo ushobora kutubona kuko no muri ekogarafi ushobora kutatubona kuko turacyari duto. Ese mu bihe byo hambere iyi ndwara yabagaho ko itavugwaga? Dr. Nyirinkwaya. Icyo nababwira ni uko kuva umugore abaho iyi ndwara iriho. Umugore yabaho iyo ari kuri Adamu na Eva iyi ndwara irahari. Ariko icyo gihe nta ekogarafi bari bafite. Ariko icyo nakubwira bajya abantu bajya abaganga bo mu gihe cy'abagereki baratinya bake barabizi iyi ndwara bari bayizi ariko najya mbona n'ibitabo bya medicine bya kera bagenda babyereka ariko ntabwo najyaga numva ba mama babivuga cyangwa igihe bayivugaga bayivuga umwe kubera iki ahubwo mbaza kubera iki kuko murabona mu bihe byari imbere abagore umwana w'umukobwa yabonaga imihango afite imyaka cumi n'enye sibyo cumi n'eshanu inyuma y'umwaka umwe yaba atarakora iyo mihango yabaga iki arongora yarongora ntabwo amaga amezi abiri atarasama igihe umugore rero yasamye ya misemburo ituma bikura sitopu ibyanga ntabwo byije wa mubyeyi amaze kubyara umwana aronsa ibyo yonsa ya misemburo ntabikura nidakora ntabindi ntabwo bigenda bikura hari n'ababyeyi baherukaga kubona imihango yabo bakiri iwabo bakazarinda bacura nta yindi arabona arabyaye aronsa arasamye arabyaye aronsa kandi imihango ntayibone ubye naho yibonye ayibonye amezi angahe atatu ane atanu yongera arasamye gucyo gucyo ibyo byatumaga ibibyimba bidashobora kubona umwanya wo kugenda bikura naho byanakura akazagera nko mu myaka mirongo ine ariko ikibyimba kikiri gito ubu rero muri ibihe abana muri ibi bihe bumva ngo umwana w'umukobwa yabonye imihango afite imyaka cumi n'ibiri umwana wabonye imihango cumi n'ibiri azageza igihe cyo kurongorwa tuvuye ku myaka makumyabiri n'eshatu n'enye n'eshanu n'esheshatu yabonye imihango ishuri imyaka ingahe imyaka yagiye abona iyo mihango igenda ikurikira ni ukuvuga ko akantu kaje kangana gutya kabona umwanya wo kuzangana gute ntihagire yaba utundi tungahe muri icyo gihe nicyo gituma muri iki gihe ngo mbana ababyeyi bakwiye kujya bakangurira abana babo b'abakobwa kugenda ku mijeneko ntabwo ari ukuvuga ngo tubone isoko ne icyo gihe bituma umuntu amenya neza ibibyimba ko bimeze niba ari ukubibaga hakiri kare niba ari akamenya ko ari wa wundi kandi hari n'ikindi umuntu abona hari umuntu ubona afite akabyimba kakazaguma kadakura buhoro buhoro ugasanga inyuma y'imyaka ibiri ntabwo kakuze cyane akaba n'ubundi aboneka agahera imyaka mu minota itanu mu mezi mu myaka irindwi ke cyabaye kinini kahaje n'izindi icyo gihe igihe umuntu agiye bamukurikirana bamenya uyu muntu ni ukumukurikirana hafi ariko uyu wundi ntacyo tuba tumwihoreye nta kumubaga muri yareka uko igenda itera imbere kugenda kuko ntabwo ikura cyane kandi ntabwo zigenda ziyongera akazi ashobora no kuzageza yarongorwa
kanasaba kibereye hano kutabyimba hano imana gakura ntacyo bitwaye kuvuga ikipe y'amasukura kubarwa imana azabaga cyangwa abavura akurikije uko ino situasiyo imeze wazirinda bite ukora umubiri wawe ntabwo kuzirinda ntabwo byirinda ahubwo ugomba kubikurikirana kuko nuko nabikubwiye niba ugenda ubona imihango niba ugenda ubwira imisemburo y'umugore igenda ikurikirana buri kwezi n'imihango igenda ikurikirana buri kwezi ibyo bintu bigomba kuza niba ufite umubiri wo kubirwara waba ubundi adafite uwo mubiri wo kubirwara ntabyo azarwara naho yabona imihango imyaka ijana ntabyo azarwara ariko waba ubundi afite umubiri wo kubirwara azabirwara ahubwo icyo uwo rero niwe agomba kugira icyo bita surveillance ariko ibyiza ni uko nk'abana bahita bakubwira nk'imyaka cumi n'esheshatu cumi n'irindwi nibura bareba umujenekoro afite ekogarafe nziza ireba neza abimenyereye kureba akamenya ko ntabyo afite ibyo kwa bya gakondo ubuvuzi gakondo ntacyo nabivugaho ariko naho nabwira nta muntu agomba kubisuzugura kuko iravura hari imiti yose ituruka ku mbuto ituruka ku bimera nk'ubu mujya mwumva ko hari nk'abazungu baza gusa bagasanga abavuzi bacu gakondo ibyo bababwiye bose bandika babafata bose ibyo bajyanye babo babikoresheje ejo bundi uzabibona ari akanini utazi ko wa muti wavuye mu misozi y'iwanyu hariya kandi iyo miti n'abantu banyuzeyo kandi n'abantu bavuwe bakaba ubuhamya